Hariya ruguru sinimba mwarubona ruza. Aha gutya yakavamo. Murizanire. Ibuye. Murizanire. Yo gusasanga. Barusagara. Sagara siyarangije hariya. Bazana kirakura neza. Sa turi kugira ngo tugire icyo mudutangariza ku bijyanye n'uyu muganda tubasanzeho hano. Ese iyi sibo yanyu yaba yitwa iyihe? Mu bikorwa by'umuganda mwateguye mbasanzeho mwaba mwarabiteguye gute? Se ubwitabire abaturage murabona bagerageje kwitabira? Umuyobozi w'isibo yaduha amakuru ku bigendanye n'uyu muganda. Sawa, murakoze muyobozi. Isibo yacu yitwa Abakorana Umurava. Umuganda twapanze ni uwo gusiba ibinogo mu muhanda, tujomba amabuye aho akwiriye, ikindi tugatera indabyo ku muhanda, tugasibura ibimoteri, udutanda n'imigozi byose. Urakoze cyane. Ku bigendanye n'umuganda ndabona abaturage babashije kwitabira nka 70%. Ese waba wakoresheje iyi sitarateji kugira ngo abaturage bawe bashobore kwitabira umuganda? Ubundi tekinike nakoresheje nimara kumva itangazo ko ari umuganda cyangwa nawe byahuye no kuba nawe upanze, iranyongera kuri buri muturage kugira ngo mukangure, niyo mpamvu bitabiriye. Ndabona mwagerageje kwitabira n'abayobozi mukorana mu kuyobora isibo yanyu. Isibo bavuze ko yitwa Abakorana Umurava. Biragaragara ko rwose mwagerageje ukurikije ibikorwa tubona mwakoze, nk'uko bigaragara kuri iyi videwo, nk'uko n'abayireba babibona. Amabuye mwashombye, mwakoresheje imbaraga nyinshi, ndetse n'ahandi mwakoze muhereye hariya hepfo ho twabasanze. Biragaragara ko iyi sibo yabaye iya mbere ku bwitabire bw'umuganda. Mbere se murateganya kuzakomeza ibikorwa cyangwa muraba murangirije hano? Turateganya gukomeza kuko impamvu isibo yanjye nagabyemo amasite atatu, kuko intore yo ku ruhembe rw'iburyo ifite amazu iyoboye, n'intore yo ku ruhembe rw'ibumoso ikagira amazu iyoboye, n'intore yo ku ruhembe rw'iburyo. Urakoze cyane kuba mwaragerageje gukora ibyo bintu mu isibo yanyu, bizabafasha bizaborohereza kumenya uko muyobora isibo yanyu kandi bigende neza. Reka tubaze umwe mu baturage bitabiriye umuganda, ndi kubona ari umusaza mukuru, yatubwira ku bigendanye n'uyu muganda. Ese muzehe, urabona umuganda we bimeze bite? Biri kugenda neza? Si ibikorwa hari icyo mubona hari akamaro bibafitiye nk'abaturage? Bidufitiye akamaro kanini. Nk'umuhanda imodoka yagezemo yahengama ikarwa kandi izana umucanga. Ubwo urumva ko hari iterambere, ni ngombwa ngo tuwukore. Uravuga ati ni iterambere ryacu abaturage, kubera ko hanyura imodoka zituzaniye ibikoresho, cyangwa se n'uwagira ikibazo akabona ubutabazi kubera hari umuhanda. Urakoze cyane, turabashimiye namwe abaturage mwitabiriye umuganda, n'abandi batari hano bagiye mu kuzana amabuye turi kubona bose mubashimire. Reka dukomeze n'ibikorwa byo kureba aho umuganda ugeze mu masibo yose, mukomeze imirimo.